Benshi banyita umufisha nubwo izi njugu zinjije ubudila. Amabica abashaka agapica no kuza gonyero tukanywa amabiya. Inyuguti ziba mu migina, asomaho rimwe kane niyo nzira. Mu muziki harimo utuyira, ushaka kunyuramo usabwa kuziba. Maze ubundi turebera riga, ufite ibiceri niwe ukora izina. Kandi ubwo uwo wumva arizo nzima, twe twazibye amatwi tarazira zimira. Turashaka abantu. Ah, man, hagarara nkubwire, man, hagarara gake. Hagarara nkubwire gake, man, hagarara. Njyewe? Bika ku musaza. Musaza w'umusani kabisa. Oh, Amagambo akurenze, nta kintu urambwira umpagarikirije hano. None icyangwa cyaraje. Ndagaswe. Hagarara. None urabona inkweto usigaye uhagaze wabo. Sha. Kera ndabibonye sha. Niba umpagarikirije hano mwana, amasaha arimo arantwara, agira vuba nigendere mwana. Ntabwo nyine aribyo ngo uhagarikirije, nuko nari mbonye turi kugera nyine mu nzu imwe, ngize ngo tugende tunaryoshya tuganira mo gake, ariko warakize ndagaswe. Yarakize. Ariko mwana, warangiritse, ubwa mbere ubonye umuntu nkanjye mwana. Ubu se abantu bo mu cyaro bameze ute koko? Do Dore. Ngo wantangariye ubu. Dore nagaze mbibona kuri Michael Jackson. Ariko mwana, ibyango nk'ibi ni ibintu biba bigiye bihendutse cyane, nimba mbicuruza ahantu hose mba mbikora mwana. Mwana, icya mbere we amafaranga, ufite amafaranga njye gupasaho man ku cyangwe man, uzi uvara man. Ibanga wakoresheje. Ibanga nta rindi, ni uko wanyegera njye nkakubwira uburyo wabigenza, ugenze gake ukagura agacupa nyine se wanakubwirira aho mwana. Turashize none. None yagashaka kabisa. Uzi ko mbishike mwana, ibyo mba narabigenjeje mwana, natanze ubuceri, ntanga ibiki mwana, narakoze cyane kugira ngo mve muri cyaro nawe mbishikeho ibi byose. Unama nkanjye. Ibishyimbo se mwana nabyikoze ifiriti, aho nayo ari njyewe, akabyeri ni njyewe. Ubwo se wumva nyine wowe kabisa wowe ubwo none mwana cyarabazinze mwana. Ajya akabyeri ni agake. Akabyeri ni agaki? Umve man, Babylon iyo shabaro uri Babylon ya danger mwana wo mu cyaro. Ibaza, akabyeri ni agaki mwana. Ariko mwana, kamubwire njyewe sibyo, hari ikintu kigiye cya mbere nshaka kukubwira sibyo, ushaka gukira. Niyo mpamvu ukira. Abantu bo mu cyaro ikibazo cyabo ntabwo mwajya mukira mwana. Ibintu byose mubikira ubijyana ibintu by'ubute, usiga imyuma turabiga ibigori, ujye uhage w'icyabiri. Oh my days. Ni ukwizirika mwana. Allo? Imeze baby? Wari ukomeye? Hari umuntu turi kumwe turi kuganira. Niyo mpamvu, ariko turaza gusubira mu kanya. Turashize Sawa, none. wongere umpamagare nyine mu kandi kanya. Ego. Gira umunsi mwiza mwana. Sawa. Oh my God. Eh. Baburetse bari gushyira furate mu mufuka, mbonye abanyamujyi ni abahatari. Furate mu mufuka turebe, furate zihamagara, furate mu mufuka turebe. Mwana, iyi ntabwo ari flat, iyi ni phone mwana ishyitsweho. Phone. Eh? Izi ni zo smartphone. Njyewe kuvugana n'umuntu kumvanira imyenda i Dubai azana imari yanjye mwana, niyo mpamvu turi kuvugana ntugire ngo hari n'ikindi. Oh my Ase ko God. ntinze ahubwo mwana, ku muhanda hari abantu ntegereje cyane. Furate isigaye ihamagara. Ariko mwana, waje gusara, uri kubona amatushi, iyi ni smartphone. Ariko waje gusara mwana. Nta Reba. kibazo. Ariko se babura gusara gute? Bakabura ibi bintu bikwa bibodaboda ipantaro dore bisatsi byo noneho ndaga nta kogosha, nta gukaraba, agafuta nanyanduza inda ahubwo mu kandi kanya. Ubu kandi ngiye kubona n'abakire. Furate zihamagara. Urabura kugenda ukagenda unyura ku rukamu. Gusa si ya pantaro yawe. Think say they white. Undebe ibintu. Wowe ukambwira uburyo uriya mugabo ancitse atarambwira uburyo ngenzikira sha. Urabona nzahura muri uyu mupira sha, eh? Sha, ahubwo wowe ukampereza ipantaro yanjye jyanye. Ipantaro? Ipantaro nyine. Ipantaro? Ipantaro. Wose ucuruza amapantaro? Think say they Ngo white. ntacuruza, ariko narayiguze. Narayiguze, ariko njyewe se urupapuro binyanditseho ko njyewe imucikishije. Urambubukira yagiye kumpa rero. Ese ko njye ncuruza? Igisamba se n'ubundi kadogo ndaguhondagura, ndakunoba. Ruyombo se ntahari? Ibeshya tuguceka. Have have. Bari mundekure amatwi nyine mbabwiye, mundekure. Iki? Kamamagaye inshuti yanjye ikunda kuba ino yegera umugabo acika. Muyo vuba. Muyo abitu. Gira vuba, gira vuba. Kaze muhamagare. Kumufata. Nari. Yesu we, bari batumye inkweto yanjye ifata, amana yanjye we, bari kumvikana amana yanjye we. Ariko cyangwera, ariko yareka nkwereke, reka ngende njye guhindura nkubite ibindi byangwe batagenda banyota ipantaro yanjye. Ipantaro zanjye nayivanye, ariko ari abana n'ibisambo, ariko si kukinirutse ko batenda kunshobora. Ariko iyi telefone yanjye iyo bakibona bari guhita bayinyata. Think say they Ntabwo telefone yanjye, ntabwo nanjye nayiba, ntabwo nahiga kuba mbavuyemo. Yesu we! Think say they white. None se ibi bintu muri kuntega ni iby'iki? Utegera inkara? Alo. Mu ntambwe ntegera namufashe rero, gira icyo ukora.